mutagatifu. Amina. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa kane, tariki ya karindwi, kwezi kwa gatatu, 2024. Turahimbaza abatagatifu Perpetua, Felicita, Revocati na Gaudiosa. Abizihiza abazina babo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa karindwi, umurongo wa 23 kugeza kuri 28. Uhoraho aravuze ati: abasokuruza banyu nabisabiye gusa ibi bikurikira. Nimwumve ijwi ryanjye, nzababera Imana, namwe muzambera umuryango. Mukurikire neza inzira mberetse, bityo muzahirwa. Ariko ntibumvise, ntabwo bateze amatwi, ahubwo bigenjereje uko bishakiye, maze banangira umutima ku buryo buteye ishozi. Aho bandebye bantera umugongo, kuva basekuruza babo bava mu gihugu cya Misiri, sinigeze ntuza kuboherereza buri munsi abagaragu banjye bose n'abahanuzi kugeza na n'ubu. Ariko ntibabyumvise, ntabwo banteze amatwi, bashingaritse ijosi ryabo barusha abasekuruza babo ubugome. Ubasobanurira ayo magambo yose ariko ntibakumve. Urabahamagara ariko ntibakwitabe. None rero ubabwira uti: dore umuryango utumva Uhoraho Imana yawo, ukanga kwigishwa, ukuri kwarayotse ntikukirangwa ku munwa wabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, kutumva ntabwo bitangiye uyu munsi. Uhoraho yaburiye umuryango we, awutumaho abahanuzi, ariko turabona ukuntu Yeremiya avuga ati: uyu muryango ufite ijosi rishingaraye. Turi mu gihe cy'igisibo. Igihe cy'igisibo ni igihe Nyagasani dusaba guhinduka. Ariko iyo urebye imyitwarire y'abantu, ukareba ubugome bw'abantu uko burushaho kwiyongera, ukareba abantu bigumura ku Mana bakayigomekaho, ukareba abantu biyemeza icyaha bakakibamo, ndetse bakagikorera plani, bakagitegura, uravuga uti: iri jambo rya Yeremiya n'uyu munsi riracyafite agaciro karyo. Buri wese rero niyisuzume, kuko Imana ntihamagara ikivunge. Imana ihamagara umuntu mu izina rye, ikamusaba guhinduka. Wowe se uyu munsi uteze amatwi iri jambo, niki Nyagasani agusaba kureka gituma babara agashenguka, akabona waramushinganye ijosi, kugeza aho Nyagasani avuga ati: ibyaha byabo binteye ishozi? Ubayeho ute? Utekereza ibiki? Ukora ibiki? Imigambi yawe ni iyihe? Wirirwa mu biki? Urara mu biki? Hari abantu aho kuryama bacumura, bakarara birukanka, bakorera sekibi. Burya nabonye sekibi ikunda gukora nijoro. Mu gihe abandi basinziriye nibwo abapfumu bakora. Mu gihe abandi basinziriye nibwo abasinzi bataramira mu kabari. Mu gihe abandi basinziriye nibwo abasanganyi bahaguruka. Akenshi njye nakira bimwe mu bibazo by'ingo, aho umugore asinzira umugabo agatangira kujya kuri chati zidasobanutse, cyangwa umugabo agasinzira umugore akabyuka akajya kuri chati zidasobanutse. Hari n'ababyuka bakava mu cyumba cy'abashakanye bakajya kwicara ahantu, cyangwa bagasigara muri salo bakora bitwa ngo barakora imirimo ariko barimo gukorera sekibi. Indaya niko zigenda zirara zibunga zigenda. Hari abantu bategura imigambi mibi, abajya kwiba nibwo bagenda. Muvandimwe, Imana iraguhamagara kugira ngo uhindure amateka, we gushinga ijosi, we kunangira umutima, wibuke
wibuke ibyiza nyagasani yagukoreye. Umuhanuzi Yeremiya aributsa umuryango w'Imana ko yawuvanye mu Misiri akawambutsa ya nyanja itukura, ariko bagera hakurya bati ni Imana z'ibigirwamana zadukijije, bakibagirwa Uhoraho. Hari ibigirwamana biri mu mutima wawe cyangwa mu buzima bwawe, hari ibyo wimitse bigutandukanya n'Imana. Uyu munsi ntunangira umutima, iri jambo ni wowe ribwirwa. Ukuri kwarayoyotse ntikukirangwa ku munwa wabo. Murebe ukuntu abantu birirwa bahimba amadosiye y'ibinyoma, umuntu agahimba misiyo ikinyoma. Bavandimwe, tuzabazwa byinshi kandi twarangiza tukajya kuri radio na televiziyo, tukajya ku mbuga nkoranyambaga, turwanye ruswa, turwanye akarengane, kandi nibyo wakoze mbere yo kuvuga. Imana idutabare, itwiyereke, iduhe ukuri kuzima muri twebwe, kuko Imana ibona umutima wawe, ntacyo uzayibeshya, ntaho uzayihungira. Ifite ukuri kuzuye ku buzima bwawe. Nyagasani, ngwino tube hafi. Turazirikana Zaburi ya 94. Uyu munsi ntitugundirize umutima wacu, ahubwo twumve ijwi ry'Uhoraho. Nyagasani navuga umwumve. Ivanji ntagatifu iyo turayisanga kwa Luka umutwa 11 umurongo wa 14 kugeza kuri 23. Muri icyo gihe Yesu yariho yirukana roho mbi yari yagize umuntu ikiragi. Roho mbi imaze kumuvamo, ikiragi kiravuga, abantu bose baratangara. Icyakora bamwe muri bo baravuga bati, Belizebuli mutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Naho abandi bamusaba ikimenyetso kivuye mu ijuru bamwinja. Yesu amenye ibyo batekereza, arababwira ati, ingoma yose yibyayemo amahari irarimbuka, n'amazu yose akagwirirana. Niba rero se kibi yibyayemo amahari, ingoma yayo izakomera ite ko muvuga ngo roho mbi nzirukanisha Belizebuli? Niba ari Belizebuli nirukanisha roho mbi, abana banyu bo bazirukanisha nde? Nibo rero bazababera abacamanza. Ariko niba ari urutoki rw'Imana nirukanisha roho mbi, nuko ingoma y'Imana yabagezemo. Iyo umuntu w'umunyamaboko kandi ufite intwaro arinze urugo rwe, ibyo biba amahoro. Ariko iyo haje umurusha amaboko akamutsinda, akamwambura intwaro yari yiringiye, amunyaga ibyo byose akabigaba. Utari kumwe nanjye abandwanya, n'utarunda hamwe nanjye abanyanyagiza. Ivanji ntagatifu. Yesu ntiyigeze akora ikibi, ariko ntibyamubujije kuvugwa nabi. Ntiyigeze agira nabi, ariko ntibyamubujije kugirirwa nabi. Ntiyigeze yifuza ikibi, ariko ntibyabujije abantu kumutekerezaho ibibi. Ikimenyetso ni uko uyu munsi yirukana roho mbi batirekada, arakoresha ububasha kwa Belizebuli mutware w'amashitani. Bavandimwe, Yesu Kristu nacibwa intege n'ibyo ahura nabyo, n'ibyo bamuvuga. Njya mpura n'abantu bacika intege, ese byagenze bite? Kanaka yamvuze nabi, naraye nasinziriye. Muvandimwe, bwira ubuzima bwawe ko uzavugwa nabi. Ubundi witurize. Hari abantu badafite akazi, biruka bacuruza amagambo. Ku cyumweru twumvaga ivanjiri ivuga ukuntu abantu bimika ibigirwamana, abantu bajya mu ngoro y'Imana bagahindura urusengero inzu yo gucururizamo. None hari abantu birirwa bacuruza amagambo, bacuruza ibinyoma, akava kwa kanaka, ese uzi ibyabaye, akavuga akajya ku wundi, ese wamenye ibintu bigezweho, akavuga kandi ibyo avuga ni ibintu by'ibinyoma. Mu by'ukuri akirwa ava ku muntu umwe ajya ku wundi, ava ku muntu umwe ajya ku wundi, yabona bimwe bidafasha kongeramo utundi, ukajya uvuga amagambo ugashyiramo n'akunyu, ugashyiramo n'agasenda, ugashyiramo n'ibitunguru. Muvandimwe, ibyo bizahoraho. Bizahoraho, abantu bazakuvuga kuko waravutse,
kintu bakuvugaho bazaguhimbira. Rero ntuzatangare kuko ntabwo uruta Yesu. Ndese niba Yesu yaravuzwe ari umwana w'Imana nzima, Yesu niba yaravuzwe yarakoze ibyiza gusa, wowe si ubwo bazakuvuga ibingana biti. Abafite umwanya wo kuvuga nibavuge. Ahasigaye wowe korera Imana, ahubwo wowe irinda amagambo atagira akamaro. Wowe ubwawe, kuko ushobora kwitagatifuza ariko ntushobora gutegeka undi kwitagatifuza. Roho mbi ziturimo, roho z'amagambo mabi, roho z'ibinyoma, roho zo kwangana, roho z'ubusambanyi, roho z'ubujura, roho z'ishyari, roho z'inda nini, roho z'ubugome, roho z'ibintu binyuranye twimitse mu buzima bwacu, roho z'ubutinganyi zirirwa zitembera. Bavandimwe, hari roho mbi ikurimo, yita izina ubundi uhamagare Yesu agukize. Kuko igihe cyose utemera roho mbi ikurimo nta nubwo wakira, ariko iyo twemereye Yesu ko turwaye Yesu aradukiza. Yesu rero uyu munsi ashaka kwirukana izo roho mbi ziturimo kugira ngo atuye kuba abana b'Imana bigenga, hanyuma ibindi byose by'amagambo tubireke kuko nta n'icyo kubitindaho bidutisha umwanya w'ubusa, ahubwo dukorera Imana. Rega burya niba utangiye gukorera Imana ntubona umwanya w'ibyo byose, kuko ingoma y'Imana idusaba kuyiha umwanya wacu. Niba rero ukibona umwanya wo kujya muri twa tuntu tw'utugambo twa buri munota, ukibona umwanya wo kwirirwa upanga imigambi mibi, nuko Imana itarafata ubuzima bwawe bwose. Hari igice cy'ubuzima bwawe kikiyoborwa na Sekibi. Mureke rero twemerere Yesu adukize, adukoresha icyo ashaka, ahasigaye ibindi tunyuramo tubifate nk'ibigeragezo kandi tubimuture. Nyagasani akube hafi, akuyobore, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.